uwo muntu abaye ari inyuma hari bituma ibyaha Hamani byose bigira gute bijya ku karubanda. Haleluya. Ibyo Hamani yaragambiye gukora byose yarateguye bihita bihinduka. Hanyuma ngo abayuda bahita bazamuka bagira agaciro. Ahubwo muri iyo minsi abantu bose bifuza kuba abayuda. Danieli nawe twabonye nyuma y'umwanzuro afata gahunda yo gusenga.
twinjire mu mwanya wo kwakirana. Twakiriye n'ubundi korali niba turi bahagurukira icyarimwe badusuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Dukomere Imana yacu amashyi tuyishimire. Yego murambuye ibiganza gatatu. Bana bamugisha twakiriye kandi korali ijwi ry'Imana nabo bahaguruke badusuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Nabo dukomere Imana yacu amashyi. Reka badusuhuze mu izina rya Yesu Kristo barambuye ibiganza gatatu. Datarakora kugeza n'ubu Datarakora. Haleluya. Yego twakiriye abakristo b'itorero rya Gasave ndetse n'ibatsinda mwazindukiye mu nzu y'Imana. Yego twese duhagurukira icyarimwe n'abakristo twese duhagurukira icyarimwe dusuhuzanye mu izina rya Yesu Kristo turambuye ibiganza gatatu. Imana bamugisha. Twakiriye abadiyakoni twese yaba Gasave yaba Batsinda twese duhagurukira icyarimwe dusuhuza iteraniro gatatu. Imana bamugisha. Twakiriye abaririmbyi baririmba mu yandi makorali. Yego mwese mwahaguruka muri iri teraniro mwagize umugisha wo guterana murambura ibiganza musuhuza iteraniro gatatu. Imana bamugisha. Mwakoze kuzindukira mu nzu y'Imana. Twakiriye abahetsi ndetse n'abafatanyabikorwa bane bature mwagize umugisha wo kuboneka muri iri teraniro mu gitondo. Mwakurikira icyarimwe dusuhuza iteraniro turambuye ibiganza gatatu. Haleluya. Yego Imana ibahe umugisha. Turi kumwe n'abana batoya nabo bagejeje badusuhuze. Yego gatatu. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Twakiriye abashyitsi bifuje kubana natwe yaba ari ubwa mbere utaranye natwe muri nibature cyangwa baturutse muri iri torero cyangwa utagufite aho usengera. Iki gitondo ukaba ubanye natwe dukunda abashyitsi. Reka mwese muhagurutse nyine ndabona hari uwicaye. Reka muhaguruke mudusuhuze itere haleluya gatatu. Haleluya. Imana bamugisha. Mwicare muvugwe neza. Turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Reka twiyegereze kandi abakozi b'Imana turi kumwe hariya na Fista dusuhuze. Umuyobozi wa niba turi Batsinda dusuhuze. Turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Turi kumwe kandi na Ebenezera dusuhuze. Haleluya. Yego turi kumwe na Pastor Karekezi twari tumaze iminsi tudaterana. Haleluya. Amen. Turamwakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Turi kumwe kandi n'umushumba wacu amaze icyumweru tuganiriza ijambo ry'Imana. Imana yarabishoboje buriya twashimira Imana. Haleluya, haleluya. Turamwakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Twese rero muri ya ndamukanyo yacu y'abana b'Imana duhagurutse dusuhuzanye mu izina rya Yesu Kristo. Gatatu. Hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda. Amen. Gobera mugenzi wawe twifurizanye ikaze mu nzu y'Imana. Imana ibagize neza. Imana yaturinze. Imana yatuvuganye. Yego Imana ibahugisha rwose ubikoze neza. Imana yacu ishimwe. Reka twinjire mu mwanya wo gushima Imana. Dufite byinshi twashima Imana. Imana yabanye natwe kino cyumweru cyose.
Imana yatugiriye neza, yagiye iturinda mu nzira tuza gusenga, tuzinduka mu bicuku bya nijoro, ariko Imana yabanye natwe, Imana yaraturinze, Imana yadukijije indwara zitandukanye, Imana yaraturengeye. Reka twakira abacu bifuje gushima Imana. Hari wari wanditse asaba gushima Imana witwa Grace. Turacunguza uburyo umwete kugira ngo twakire amashimwe ya bene data. Haleluya. Amen. Imana turamutse yakuramuka yego ndavuga ngo ramutse waramye ubwo Imana ko umuntu aramutse ari muzima kuko muri ino minsi usanga n'abantu bagikomeye sigamuntu aratsekera gato y'igufa rikaba ravunitse bakapfuye ubona abantu batagikomeye ko twabakubera minsi yashize kandi cyane rero ndashatse kugira ngo mbahe icyifuzo umuyobozi yavuze tumaze iminsi naza tumaze iminsi tuzinduka kwa muganga n'umuntu witwa Shangazi yakunda kuba ahangaha bamucishe mu cyuma bamupima asanze afite uburwayi bukomeye cyane bashobora no kumubaga mu minsi iri imbere. Ubona kugira ngo ntange icyifuzo tumusengere, hari abamuzi muri mwebwe icyo tumaze iminsi tutaboneka twagenda saa 7. Tumaze iminsi tukujyana kwa muganga rero n'ubundi kandi turacyakomeje, ariko numvise ngira ngo bidufashe gusenga icyo cyifuzo. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Nitwa Mukaheri Grace Mamarani. Nari umuririmbyi hano wa Bishop Rugamba imyaka 10. 2018 ndashaka nkora ubukwe, maze gukora ubukwe ndatwita. Kuva mwisi ukwezi kwa mbere narukaga amaraso amezi 6. Umwana arasa neza nzamuzana. Ikindi kintu nshima Imana nize hano kuri Apoteke muri 2009 nari mitambashije futene wabo nkajya nzanga nyine n'abanyeshuri ba mari turandira tuzabona akazi. Narangije akazi ku itariki 4 ku 9 mbona akazi hano batanguriye bwiza. Najyaga nza hano, Imana yahinduye amateka hano hantu. Michel niwe negeraga ngo nkambwira ngo adusenge tubona akazi. Nukuri mbona akazi mu hoteli, n'ubu isura abona ko yagarutse na Isemba Buraka umpera Imana cyose. ariko kubera ko barakantu baba barubakaga nakariya umuntu ajya muri parafone kuko ari mu kaka ndabagana basohora abana sigare n'icyo bagenda batazara sigare n'icyo nabyo nagakubita ngiye kubona muna kavuyemo niko kari kari kwakajya hasi noneho ngiye kureba bwawutiye banyuzamo inoza isinga burakomeza bwo buragurumana bwaka bujya mu gihe ubwo nakomeza ndwana nabyo ndakupa isinga ndakurura. Ubwo rero buriya bitonyanga bituruka kuri buriya batiyo bikajya binonyangira ahangaha ku ndoza simbyumve kuko nari gutekereza ukuntu ibintu bigiye kugurumana inzu y'abandi kubona twari twaranamubwiye ko tutazayicara kuko Imana yaduhaye hano ruguru turimo twubaka dushaka kuyimukiramo. Natekereza ukuntu tugiye gusiga inzu y'abandi hiye n'ukuntu Imana yabikoze arakomeza ndwana nabyo. Ubu tiyo bumaze kumanuka igiti gisigara kiri kwaka ndagenda nzana amazi mwibasi ngiye kubona mbona parafo y'abandi. Imana icyubahiro.
nicyo kintu nkunda gushima niyo mbasha kubona umwanya w'inguyu usanga yarandengeye mu ahantu habi cyane. Ikindi cya kabiri nshima Imana ni uko yanyemereye kuboneka muri iyi nyibature. Ntabwo byari byoroshye gufatisha kwimukira hamwe nasengeraga ibatsinda kwimukira hamwe byampaye igihe kumva n'inyungu Imana ariko hari imigozi igenda ifata buriya hari imbaraga zikurwanya. Ariko ushima Imana kuko nagiye nahereye saa 11 ndamanuka ngeze nibura igihe abandi batangirije. Nishimwe mashimira Imana. Byavuye kure rero hari mbese Imana yaratanze ingabo nyinshi. Iyi cya kabiri nshima Imana. Cya gatatu nshima Imana ngeze muri materejo nanjye yajyanye Imana mu ruhango yarokrashije agezeyo usanga iyo section kandi ntihari kandi diregiteri w'ikigo niwe batubwiye ko hari twanishyuye byarangiye. Numva ntabwenge ariko nsenga Imana mutima ngo yewe ubushobozi bwanjye bwari bwagiriye aha ibisigaye ubu ngubu ni ugutegura ubwo wari ubizi ubuzi icyerekezo aho ngiye kwegeza turasura Imana mu rugo. Ese ko nasenze nkakubwira ntabwo wumvise niko nabwiye Imana n'umutima. Ariko muri ako kanya diregiteri w'icyo kigo asanga nibo bakoze amakosa ahita asinyira sheke y'amafaranga twanyuje kuri konti yabo ahita anafasha kubona ikindi kigo segisiyo yimuriweho banyohereza i Butare. Mpitagenda ngezeyo barambwira bati hari isomo y'umwana atakoze azasubira kurikora banze ariko tubanabimbwiye nkiri mu ruhango twavuganye nkiri mu ruhango. Noneho diregiteri ndamubwira nti wamfashije nibura nkaza nkareba ikigo n'umwana akahabona n'ibintu nkaba bitsa ko biba birebera ari byinshi noneho akazaza aje wenyine nibura bikamfasha. Diregiteri avuga ati ni ngwino urarebe nta kibazo baratwakira. Nuko numva shima Imana mu mutima cyane nibaga iryo kimwe ntaryihererana mu mbere Imana icyubahiro Haleluya! Haleluya! Ndashima Imana icyumweru cyamanjije Mvumba Manuel yanagambiriye guterana nibature icyumweru cyose muri impanuka Imana irahaba sinajya mu bitaro mu Imana icyubahiro. Nongera gushima Imana rero iki cyumweru Imana yabaye natwe. Umva mu cyumweru cyamanjije nagambiye guterana biranga ariko ubu nshoje icyumweru nterana ntara mushumba ibyo ni Imana yabikoze mu Imana icyubahiro. Yego tuyiha icyubahiro. Umukozi w'Imana umuhetsi yarakoze yahetse umukozi w'Imana baza mu z'Imana icyumweru cyose kirarangiye yagize neza. Tubonera no kumusabira umugisha rwose yarakoze. Imana umugisha cyane. Imana yacishije Imana yacu yakoze by'imbaraga. Umufashe rero twari gushima Imana turi benshi twese dufite amashimwe. Bana bagiye ku ishuri hari n'abatarajya dukomeje gusenga Imana kugira ngo Imana ice inzira abana babone ibigo babone minerivali ariko mufashe tujye juru twese tuzirikane uburyo Imana agiye ibana natwe. Urumva aya mashimwe arakomeye ariko kandi nubwo twese tutagize hano ngo tuvuge hari ibintu Imana yakoze bikomeye cyane. Turandika Karegezi Pasiteri yigire hafi adufasha kuzamura aya mashimwe ndetse n'ibyifuzo tubyereke Imana yacu irakora kuko yari kera n'ubundi ikomeje gukora kandi iracyakora. Amen. Bwana data ni ububasha turagushimiye tugiriye neza kubona imbere yawe watwinze urabona tunoze minsi yashize turaguhimbaza kugereza kwawe Mana wumvise ubwoko bwawe wumvise abagaragu baje bawe ubona imitima yabo umuhati bafite wo kugushaka usubiza ibyifuzo bari bafite abandi barwayi babakiza mbese indwara zikomeye unatatekereza Mwami nyiringa kuri Imana nziza ikomeye neza turagushimira Mwami abona utakaba kose wumvise ugiye guhisha inzu reka ni byinshi cyose n'ubwoko bwawe turatubwira kumva turagusaba umuhanda turagutabara Mwami ushimwe muri gitondo imbere yawe turasabye kugira ngo n'umukozi wawe natwe Bana
amen. Tugiye gukora umurimo w'Imana dutanga ituro ry'ishimwe. Korali mwigire hafi, korali ijwi ry'Imana mwigire hafi. Turihuta, turabaha indirimbo ebyiri ariko muraziririmba mwihuse kugira ngo ducuguze umwete. Turaba dushima Imana dutanga amaturo y'ishimwe, twibuka imirimo n'ibitangaza Imana yakoze. Imana ishimwe kandi ihimbazwe. You
icyubahiro. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ndagira ngo abaririmbyi n'ubundi bakora umurimo w'Imana nabo batanga ituro ry'ishimwe. Tujye ijuru twese tujye ijuru. Ndararika n'ubundi Reveriyani yigire hafi, atambuke n'umwigisha yigire hafi kugira ngo asenge Imana, twumve ijambo ry'Imana. Imana yacu ishimwe. Shimana, haleluya. Shimana, amen. Shimana, haleluya. Shimana, amen. Shimana, haleluya. Shimana, amen. Shimana, haleluya. Shimana, uri Imana nziza, uri Imana yera, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware, uri Imana ifite ubushobozi. Guhungiraho mwami Imana biruta guhungira ku bakomeye, kandi kukwiringira biruta kwiringira abana b'abantu. Turagushimira kuko uri Imana idahemuka, uri Imana izirikana, uri Imana yibuka. Izina ryawe nirihimbazwe. Mana, turi mu nzu yawe muri kino gitondo. Reka tugushimire kugira neza kwawe kwabanye natwe. Reka tugushimire ineza yawe. Reka tugushimire urukundo rwawe. Reka tugushimire imbabazi zawe Mana. Uhabwe icyubahiro. Turi mu nzu yawe, tugiye kumva ijambo ryawe. Usengeye umugaragu we kugira ngo ubashishe imbaraga zawe zibonekeneho, kugira neza kwawe kubane nawe, kandi natwe wateraniye mu nzu yawe. Mwana w'Imana, murengeze ubugingo bwacu, udukore ku matwi kugira ngo twumve icyo utubwira, kugira ngo twumve ijambo ryawe Mana. Ubushake bwawe n'imbaraga zawe bibane natwe muri byose. Ureke ko duteraniye mu nzu yawe Mana, tubonere umugisha mu nzu yawe, tubonere umugisha mu ijambo ryawe. Turagushimiye gukura abana natwe. Cyubahiro, gutware no guhimbazwa bikomeze kuba ibyawe. Niko dusenze Imana twizeye mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Yesu nashimwe. Tugiye gushimira Imana iduhaye uyu munsi wa gatandatu mu cyumweru cyose uyu musozi. Hari ibintu rero bikomeye Imana yakoze. Haleluya. Tukwiye gushimira Imana. Hari ibintu bikomeye Imana yakoze, hari ibintu bikomeye Imana yaturinze. Niyo mpamvu tukwiye kwishimira. Mufashe turambure ibiganza, Imana yacu tuyicyure. Nk'uko tumaze kubivuga, ni umunsi wa gatandatu, kandi wa buri munsi ntabwo twakongera ngo tugarukeho. Wenda twagaruka muri makeya, ariko ntitwagaruka muri byose. Umunsi wa gatandatu rero n'ubundi turibukiranya amagambo yose twagiye tuvugaho agace. Ku bashyitsi bateranye none, nitwa Jean Pierre yabateranya. Imana yagire neza, nanjye irantoranya, irandobanura, hanyuma ingabira umurimo wayo. Ni ibintu byashimira Imana kuko nta bushobozi nari mfite, ahubwo nk'uko twagiye tubivuga, Imana ibasha kuzamura n'umunyantege nkeya ikamukomeza. Haleluya. Umuyobozi rero w'itorero ry'Ibatsinda. Tudatinze kadusome twibukiranye intego yacu. Igitabo urwandiko rwa Yakobo